kubavuga ngo ba ngo ngo baba bagiye guhirika komite reka mvuge ngo bari yababibashije nubundi yo komite yaba yarahirimye ntago babishobora turimo kubaka Rayon Sports ifite icyerekezo kandi ifite aho ishaka kuva naho ishaka kugera mu byo tugomba gukora rero tugomba gushyiramo umurongo tugomba kugenderaho uwo murongo kandi ntago twawugeraho tudafite tutagize discipline mu byo dukora niyo mpamvu mu minsi ishize nk'uko mwabyumvise koko mwumvise yuko twamaganye cyane abakoresheje ibirango bya Rayon Sports mu nyungu zabo bwite nicyo nyine ni wa murongo tugomba kugenderaho niba umuntu ashaka gukoresha ikirango cya Rayon Sports kabone niyo yaba yarabaye mu buyobozi cyangwa se ari no mu buyobozi hari umurongo bigomba gukorerwamo kandi ukatunyura twese utabyubahirije rero tumufata nk'urimo kunyuranya n'umurongo ibyo mwumvise n'ibyo mwabonye n'ibyanditswe ni ugushyira abantu ku murongo Rayon Sports irimo kujyamo kandi ibyo nta n'uzabihagarika bigomba gukorwa uko byagenda kose ntago twifuza yuko muri Rayon Sports twahora tumeze nk'abadafite umurongo ngenderwaho n'icyerekezo niyo mpamvu twafashe ingamba zikomeye nk'ubuyobozi ko tugomba guharanira yuko Rayon Sports igomba gutera imbere igatezwa imbere n'abakunzi bayo ariko byose bifite umurongo ngenderwaho icyo rero warumbaje tuse nk'ubuyobozi mwateganya iki nyuma y'ibyakozwe nyuma ya declaration zabaye icyo tuzakora mu gihe kiri imbere no kugumya gushyira abareyo hamwe ndetse byaba na ngombwa tukaba twafatira ibihano bikomeye ababa barenze kuri wa murongo nababwiraga tugomba kugenderaho komite nyobozi rero dufite ibyo twamaze gufataho ibyemezo nkeka ko abenshi mwabibonye bitanabujije yuko bishobora no kurenga kuri ibyo ngibyo akaba hafatwa n'ibirenze aho ngaho ariko aka kanya turacyatekereza mu by'ukuri cyakorwa cyiza kurushaho kugira ngo Rayon Sports ikomeze kuba mu murongo twifuza umurongo igihugu cyifuza umurongo ujyanye na gahunda z'igihugu kandi na gahunda za Rayon Sports icyemezo nyine cyarihuse kubera situation yari ihari ariko ntago cyahubukiwe kandi nubwo icyo cyemezo cya nyuma nibyo koko niba ushaka ko nkukonfirima yuko hari privilege twakuyeho ku bayobozi bamwe na bamwe cyangwa bari abayobozi kubera amakosa yabagaragayeho yego twarabikoze nk'ubuyobozi nka komite nyobozi iyoboye umuryango wa Rayon Sports ariko nk'uko nyakubahwa vice perezida amaze kubivuga ibyo tubikora kugira ngo tugarure abantu ku murongo batanawugarutseho twakora n'ibindi kugira ngo bagaruke ku murongo so kugusubiza mu buryo bworoshye rwose nibyo komite nyobozi yafashe icyemezo cyo gukuraho privilege zimwe na zimwe ku bayobozi batari bari kuri wa murongo dushaka wa Rayon Sports cyangwa se abari abayobozi ku bwanjye rero ndumva nta kibazo kirimo cyane icyaba ikibazo ahubwo ni uko ba bayobozi batabona iby'ubuyobozi bushaka kugira ngo bagaruke kuri wa murongo ku majwi uvuga ko yari arimo uburakari bo biterwa n'uyumva cyangwa n'uyanariza cyangwa no kugira ariko ntago yari arimo uburakari ahubwo yari arimo ukuri yabwiraga abantu uko ikintu kigomba kwitwa
Sometime abantu ntago dukunda kwita ikintu ko kitwa akenshi turagisigiriza tukakivuga ukundi ariko nyine hari igihe kigera abantu bakita ikintu ko kitwa ntago ari amagambo kuba twaravugaga uko ibintu byitwa bivuga ko harimo uburakari cyangwa se ukabyanariza ukumva yuko harimo uburakari ku kijyanye na Rutanga kapiteni wa Rayon Sport ikibazo cye turakiga turagikurikirana umunsi ku wundi kuba nta kibuyobozi burabatangariza nuko tukigikurikirana ntimwanatubwira ngo nimutubwiye icyo muzamukorera kandi deja tukiga kuri icyo kibazo uryo uje uri umuyobozi bigusaba gufata icyemezo bisaba yuko ushaka information ukayanaliza warangiza ukayifataho icyemezo dushobora kuba twarabonye information tukayanaliza turi kuri fase yo gufata icyemezo ariko Rutanga ni umukinnyi wacu dukunda twubaha ni kapiteni wacu twishimiye nimwumve yuko hari ibyacitse cyangwa hari ikintu runaka kinini cyane gusa icyo tuzi nuko nta muntu wo muri Rayon Sport wajya hejuru ya Rayon Sport uzayibamo wese azayibamo nk'umureyo mbivuga kenshi kandi neza yuko nanjye perezida wa Rayon Sport ntago najya hejuru ya Rayon Sport kuri icyo cya Rutanga rero ubuyobozi buracyanariza cyangwa se buracyatekereza icyemezo cyazafatwa ariko turashishoza kandi turi nabantu nta nubwo turi bisimba abanyamakuru mushaka yuko tubaye ibyemezo byacu mbere y'igihe bo kukijyanye d'abord reka tubanze turebe ikirango ni iki kirango kibamo ibintu byinshi harimo amazina harimo ibirango harimo cache harimo logo harimo n'ibintu byinshi ese mu Rwanda hari itegeko rirengera ikirango cy'umuntu yes rirahari ese rihana umuntu wakoresheje ikirango cy'abandi mu buryo bunyuranyije n'amategeko yes riramuhana igisigaye ni ukumenya twebwe ngo nka Rayon Sport abakoresheje ibirango byacu bakabyereka bakabikoresha kuri 10,000 byari muri arena bakabyereka isi yose mu nyungu zabo bwite se nka Rayon Sport twiteguye kubarega Rayon Sport ni umuryango rimwe na rimwe ibibazo bivutse mu muryango bishobora no gukemurirwa mu muryango ariko iyo umuntu yumva ko atari mu muryango wagashaka yuko yakomeza kurenga ku muryango nyine dushobora no kubarega igihe byaba bigaragaye yuko byaba birenze ibyo twebwe dutekereza nk'umuryango ariko ubakakanya navuga ko Rayon Sport ifite right ifite uburenganzira no bwo kuba yageza imbere y'amategeko cyangwa se imbere y'inkiko abakoresheje ibirango byayo mu buryo bunyanyije n'amategeko abavuga yuko rero babagiye kurega nabo ubwabo ntago ndi umuvugizi w'ababikoze ubwo niba barabitangaje bafite ko babitangaza njyewe icyo navugira ntabwo umuvugizi cyangwa se navugira umuryango wa Rayon Sport nawe abashaka kurega Rayon Sport bo na icyo navuga nuko bitabagwa neza ntawe uhemukira Rayon Sport ngo bizamugwe neza nkeka ko ari indirimbo reka mbivuge nk'indirimbo ariko itanga n'ubutumwa Rayon Sport ifite inzego zubakiyeho yubakiyeho d'abord ndagira ngo mubyumve neza nta stati ya Rayon Sport Football Club ibaho abaho stati ya Association Rayon Sport iyo stati ikaba yarashinze cyangwa ifite itanga ububasha bw'uko dushobora gufungura siporo zinyuranye aka kanya rero Rayon Sport nka association yashinze ekipe yitwa Rayon Sport Football Club cyangwa se ikipe ya Rayon Sport y'umupira w'amaguru igihe byaba ngombwa cyangwa byashakwa dushobora gushinga
n'indi yakwitwa Rayon Sports Volleyball Club nkuko yahozeho cyangwa se akajyaho ni ya basket akajyaho n'indi ariko icyubajije nshaka ko nsobanura kandi nsobanure n'abareyo n'abanyarwanda muri rusange nuko ibyo bigira uko bikorwa ndetse na nabatangarize yuko gufungura indi ekipe muri Rayon Sports ntabwo ari capacity ya president cyangwa ya komite nyobozi ahubwo ni icyemezo gifatirwa mu nteko rusange mu nama y'inteko rusange ya association Rayon Sports ni icyemezo gitangwa proposition itangwa na komite nyobozi ikayishyikiriza assemblée générale ikemeza yuko afungurwa indi ekipe cyangwa se ntibyemeze bivuga yuko rero bare abantu babikoze uretse no kuba bara fashe icyemezo na komite nyobozi dafitiye ububasha nanavuga ko banasuzuguye n'inteko rusange n'inama y'inteko rusange ya ekipe ya association ya Rayon Sports kuko kira ni icyemezo gifatwa na assemblée générale nkuko statut yacu ibiteganya nta na rimwe ikinyoma kijya gitsinda ukuri niyo mpamvu y'umuntu ari mukuri nta kintu kimutera ubwoba buryo uzaterwa ubwoba nuko utari mukuri nicyo cyonyine cyagutera ubwoba buriya ntari mukuri naza mu banyamakuru nkabarobinga nkababwira muvuga ibi mugire gutya mwandika ibi turabizi ko bijya bibaho ariko ibyo twebwe tuvuga ni ukuri ukuri kwacu rero kuba tuvugira ukaba nako kwatumaze ubwoba nkabamvuga yuko rero komite iriho nta kibazo na kimwe ifite komite irimo gusinya amakontra mumaze kuza inshuro nyinshi turimo kuzanira Rayon Sports abafatanyabikorwa turimo kubaka ekipe ntago twatwe duteye ubwoba rwose nuko hari abantu bamwe batekereza ibindi kubavuga ngo ngo baba bagiye guhirika komite reka mvuge ngo bari ababibashije nubundi iyo komite yaba yarahirimye ntago babishobora iyo capacity ntayo bafite navuga yuko banabibashije iyo komite n'ubundi yari kuba yarahirimye ntabwo aribo bayihiritse ahubwo bo y'ubwa yaba yarahirimye kera batabizi niyo mpamvu mvuga ngo ntabwo bishoboka rwose nimuhumuri aba Rayon Sports reka mbahumurize yuko ntabwo badutewe n'ibyabaye kandi nta nubwo babikoze bafitwe ububasha n'ubushobozi bwabo mu rwego rw'amategeko yaba mu rwego morale yaba mu bintu byinshi ngo kuba bahirika cyangwa se bakuraho komite iriho reka yuko ari icyo nabivugaho